Ntawe ukizi. Imizigo se? Vuba. Ntabwo nteka. Menye ko dusigaje gukina rimwe rwose nkahita mbutwara. Muhora murananyiba. Oya, ntabwo ndi kukwiba, gerageza. Muranyiba. Oya, ubwo reka nze. None nari nkurimo amadeni angana. Ngira we zakata. None nari nkurimo amadeni angana. Iyi. Nigeze gukina rimwe. Eh? Nigeze gukina rimwe. Rimwe nta buryo bwose nkabutwara, nako kuri gukinisha nkagatwara. Akahe? Aka. Uretse shabu, uretse shabu, uretse. Ati vaye dukine, dore kera kane. Uretse ndashyiramo esanse sha. Nta tundi ufite se? Bana wanjye utuntu, bana wanjye gira ubanza nyamumura kumena n'umutwe kanywe nzobya kanywe nkari kanywe basi banga wakitura umubiri wanjye n'umubiri wanjye ntuzongere ugaruka aha ngaha uzambona. Igicucu gisa. Urashize noneho. Kiraziriya cyoga muntu mwera. Hasi cyaturanyije umuceri kiwusigamo, ariko nizere ko cyatetse da, nuko numva bidahunguramo ntabwo turi burya. Ni nabyo rero, umukozi arananirwa kuko nk'ubu ngubu kuko rino sha rino ahubwo se rino se rino we. Urashize none. Urebe wantegera wigwaje hano, ibyo namagaye ntabwo uri kunyumva, ibyo namagaye ntabwo uri kunyumva. Mana y'induru. Wowe ki? Mana y'induru. Rino. Basi. Vayo hano. Basi ngwino nkubwire. Ariko rino. Basi. Ntabwo turi burye, vano tebuka hano. Kajya amabuye urageze urajya ari ntabiteye ijambo aho bigeze ndanakwiyamye, aho bigeze ndakwiyamye, utangira kuntera induru mu matwi. Hako ajye nguri hehe hakutu urambonera ra, wowe ikibazo kimeze gute? Ntabwo turi burye. Nushaka cyangwa byahiye. Nushaka kajya amabuye. Kibaye ikigoryi noneho. Mbese se ari ari ndabitetse waramenyereye buri kanya nuko ujya kumukoresha. Genda uteke umuntu arye. Ntabwo neza. Ese ibiri kunywa ni ibiki? Mboza buriya rero agahinda ntikita gahindura mu bite, ndababaye, ndababaye. Urababaye se? Urababaye, ubabajwe? Ndababaye, kugira ngo zose bazihere ku murongo bazijyane. Ese naguha amafaranga ejo bundi yo kujyana iwanyu? Ubabajwe n'iki? Ubabajwe n'iki? Bibanza kugira ngo zose bazihere ku murongo bazitware buturi. Enye. Abe nimwe bansinye. Inyizi. Ibibembe byanjye. Ibibembe kandi ni Ibibembe byanjye. Ibibembe ni ibiki? Ibibembe ni ibiki? Urabona bya bintu ziri kunywa mu macupa nkuraho udufuniko akoretswe n'ikinira none kugira ngo umuntu aze aha ngaha, wa muhungu wa haruguru duturanye, aze abinge byose turi gukina, burya bwose nta na kamwe yasize. None ubwo ibyo nibyo biri gukuriza bigatuma utarya no guteka? Gusa koko wajya uba umuntu w'umugabo. Inde. Biriya bikina abantu b'abana, we ntabwo uri gukina biriya bintu. Niba muri bosi tuzajya tunubana. Niba umbwira ibintu nkabikora, sibyo? Kuko biriya bintu wabikina. Inde, inde? Wabikina. Inde? Koko. Ibyo bakina nyine si ibyo gukina. Ntuze hari umuntu adakina. Ujye ugenda ukina umupira umere nka ba Messi, nka ba Ronaldo. Ntuze Messi. Messi ni icyamamare mu mupira, nanjye ndi icyamamare mu bivembe. Nanjye ndi icyamamare mu bivembe. Ntuzi niba Messi ari icyamamare mu mupira, uzamukuraho umushyire. Ko nshonje, si watetse? Kanyamabuye, kanyamabuye. Ntacyo, tugende uteke vuba ndya sha, tugende juru uko ushaka gusubira mu kazi, mwana. Kajya iwawa sha. Tugende, genda ugende ugire vuba. Bosi, ndakwiyamye, bosi, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Genda, uyu munsi ntabwo uri Njye buteke. niba umuntu ari mu gahinda, nta nubwo aba agomba Umva se. guteka. Ntabwo uri buteke ku mbabura uyu munsi, urateka kuri gaze. Nishaka uteka kuri bomboni, ntabwo nateka uyu munsi, ntabwo ugiye umunsi. Ngenda kwanga, none urateka no kuri gaze, wange ngo ntabwo uri Iyo buteke. umuntu ari mu gahinda, aba ari mu gahinda. Agahinda k'ibintu by'ubugoryi koko. Nubwo ugize nawe uri ikigoryi. Ndi ikigoryi? Nawe uri icyo. Usigaye ngenda ukirirwa mu nzoga, ukirirwa ukina ibintu by'ibicucu by'ubugoryi, warangiza ngo bakuriye. Ibyo wabyita byose, ntabyo wabyita byose, ntabwo bikuraho ko babindiye kandi byambabaje. Nawe ngiye, nawe ngiye, nawe ngiye. Aziga nkubaze, njye nawe uhemba undi ni wowe umpemba, ni njye nguhemba? Ibyo baguhemba byose birakureba, niyo mpemba uzayatwara. Ngo ujye guteka. Naho ngiye none. Umva, mbare rimwe, kabiri, wajya guteka. Ntaho ndi bujye. Iyo umuntu ari mu gahinda, aba ari mu gahinda, kandi niba ndi umukozi wawe twagafatanyije agahinda. Ngayihuta, ifata guteka. Njye nteka z'ibiki? Ntabyo nteka. Mubwiye ngo kangahe? Ntabyo nteka. Ihute, vajya guteka. Ntuzakubara miliyoni 2, ntabyo nteka. Ariko buriya akakubwira uzi ko kudakubita imbwa byorora imisi. Imeze Ndakubanguriye kugira ngo ntawe ugiye. Imisigo se? Vuba. Ntabwo nteka.